ndetse n'abari hanze yago turi ku itariki ya mbere sports zone ya mbere y'uku kwezi Serge ikaba ari ngiye nyiruka mu kwezi gushize eh nanjye ariko nibwo nyiruka twese nyiruka mu kwezi kwashize ariko ari byo kwezi gushize ariko we ni hafa nge ni hafa uzuko warumaze uzuko umaze ibyo icyumweru n'iminsi n'iminsi nka 11 cyane 11 amazi minsi 11 na 12 kuko uherukamo kuwa gatandatu kuwa gatanu no kuwa gatanu sinagiyemo ku itariki 22 kuwa gatanu wagiyemo kuwa gatanu twarakoraye mu gitondo kuwa gatandatu twarakoraye mu gitondo tuzajya tujya kwa ntuza kwa kagenzi tu ya tanje kuita au nimeshi ya tanje kuita chichumu ni chini busku ni mazoea kuita yoga kuita chichumu yes kwa gore nazo kuisu sek shacha kuzoche na amateka kabis amateka rwose rejo nari ndiyo kabis kwa kwa mbere sisi kwa turi kumwe kwa mbere kwa cye kwa kabis Nzwe twibuze kuwa mbere. Ejo nge nari meze nabi abwishe mama. Imana yashyize koko. Simbizi. Umvishe na ntege muriro. Mana. Wari fuje se. Eh none se wabamera gutyo ntuye kwa muganga. So ngayo nguko rero uko bimeze Elias se wamubonye. Shuti yawe. Nabwiye ngo abantu bajwe mu ntibabimenye. Kenya nambwiye ati twarinjiriwe ntitwamenya ko twinjiriwe yari yasi n'inshuti yanjye cyane kuko tuba twari turi kumwe arimo arambwira ayo mambwiye ati njye ni na jiyo nyine n'inkwera waretse rwose kukumbabaza uko areka kugenda gutya mbwira ati sirashaka iki ati si imikubwiye ntabwo uri kumwe na kagenzi nabwiye ati ndaje none yaranyishe miteriyasi So ngayo nguko rero turi kumwe n'abafite ibikorwa batandukanye barimo JES na kabisa mu gakombe amafaranga 200 aho wajya hose Serge wayibona amafaranga 200 aho wajya hose wayibona ni ji binahendutse cyane amafaranga 200 ukirira pome cyangwa se ukinywera ji ikoze muri pome ukinywera ji ikoze mu mwembe ndetse n'icunga cyangwa se zose ukazihuza ukaza gushyiramo n'inkeri urumva amafaranga 200 ntabwo ari menshi kandi ahantu hose wakwifuzaza kubihasanga haba alimentation amaduka agiye atandukanye ama supermarché ama boutique ama kiosque n'amakantine ku banyeshuri bari ku ishuri ji yasana urayasanga nta kibazo amafaranga 200 yonyine hanyuma rero izo kategori uko renye za ji yasana zose aho muri bujye hose muragenda muzihasanga ibintu bigenda neza cyane nyuma kandi turi kumwe na Gorilla Games kuri gahunda yabo ya weekend jackpot yavuye kuri miliyoni 7 ijya kuri miliyoni 10 imikino iva kuri 7 kugera kuri 10 hanyuma kandi bafite iyitwa Happy Friday Happy Friday Chris ejo mutwe turi kumwe yaje hano kuwa gatanu atsubana no kuno bintu bimeze Happy Friday urumva washyiragaho igihumbi ukabona pourcentage ya 50% kuyiga ukabona inyongera ya 50% ubu none iyo nyongera ya 50% iyo uyishyizeho ushyizeho igihumbi wese ugwa 500 ya bonus iti bicyatana cya gihumbi cyagihumbi kitayongera 500 bita none ubundi bonus yagomba gukoreshwa ari 500 ariko na cya gihumbi kitacyongera washyizeho eh nacyo ukaba wagikoresha eh bigate bicyatana none byose ugate bikoresha nyina ari cyatanu ukaba ukoresha mu cyatanu ari amafaranga ari hamwe eh noneho odzara zamutse naga kirimwe n'ibice 70 ni rimwe n'ibice 80 ah ubwo no guhera kuri match ifite rimwe odi rimwe ifite 80 ubwo munsi yaho ubwo nabonye Arsenal nuko na match na Everton Arsenal nuko nubwo turi muri tutatu ntago turi muri weekend ariko Arsenal iramutsirimo nabonye Arsenal Sinibwo ko akona bonye ko biye ariko Arsenal ibikobo byayo nabibonaga rwose reka nze ndebe ibikobo bya Arsenal kanze nyirebe hano ndebe niba iramutse iri muri yaba iri muri ifite rimwe na 36 gutsinda kwa Arsenal ngombwa ntabwo yabiri ntabwo yabiri ndetse na Liverpool gutsinda yabirimo ifite kiretse uvuze ngo Everton iratsinda cyo gihe babyemera ko ifite 10 hanyuma kandi na Wolves nayo ifite 67 ushyireho Wolves bayemera iramutse uyishyize iri muri weekend arimo ari matches muri weekend icyo gihe rero bayemera hanyuma rero ni gucyo gahunda zifashe kabisa
hari ya muri gorira numunde ko dufite bona bet build na bet builder amafaranga 200 ukaba ya beti ngo match umwe ugende uzamura ibiko uzamura ubusiyo nyinshi tsanukanye muri match tsanukanye muri kugira ngo bize kuzamura ukabishya kandi ku iparim cyane bize kuzamura ibiko byawe cyangwa se odds zawe hanyuma nta kiri kiri kuvugwa hano mu Rwanda uretse imikino ya kimwe cy'umunani igikombe cy'amahoro serije ku munsi wejo mikino yakinuga n'umugwe mikino iri gukinwa ikipe ya Kiyovu Magingo tuvuga nimaze kuri gitego kimwe cya Jeunesse ya match rega nagira match ya Jeunesse rega tuvuga ngo yubwayo nako Kiyovu rega tuvuga ngo iyi match ngira yifita bwo sinibaze impamvu bura retour bazatashyira ama nuko ikizagira nuko barimo na retour n'harimo retour iyo ataza ko harimo retour nka kwa kundi cyane cyo cyakinwaga Kera suzu kunye kombi cy'amahoro cyakimwaga. Bakutaga no kawuti mu gatara. Rero iyo biza kuba ariko bimeze. Ntabwo nkeka ko Kiyovu ari kubanza abakinnyi yabanjemo. Yari gukora icyo bita gukanira. Kandi no iki pe Jeunesse rega iriwa iri ku kibuga cyayo. Da Jeunesse kandi abakinnyi benshi bakivuba babaza bavuga ati natwe rega twigaragaza isha. Nababajwe nuko iki pe twa visitaje mu gikombe cy'amahoro. Vizio rwose ya kubitwa hari. Kumwe ntabwo zari nta kipe yava ku vizio irakomeye cyane. Hanyuma reka duhere ku mukino wabaye ku munsi w'ejo wenda wakivusanyira tubabwira ko gahunda zifashe kuko uyu mukino ugomba kubamakanyamo wa APR ndetse na n'ikipe ya Ivoire Olympique ku munsi w'ejo Jeff natujyana ishyorongi ku match ya Rayon Sport n'ikipe ya Intare ibitego bibiri kuri kimwe ibitego bya Rayon Sport byatsinzwe na Paul Were cyo kimwe na Heritier Nzinga Ruvumbu kabisa hanyuma rero ikipe ya Rayon Sport iza kwakura amanota ayijyana ku mukino wa kimwe umukino kimwe cy'umunani ariko wo kwishyura ikazajyayo iri safe cyane ivuga iti dufite byibuze niyo mpamba y'igitego kimwe ni match navuga ko ku munsi w'ejo serije abakinnyi duhere ku kinyoni babanjemo iyo wumva ngo Rayon Sport igiye gukina n'Intare hari umushaho avuga ati kuki Rayon Sport sinzi ibitego bike cyangwa gishobora kukibaza cyo ni cyambere ariko none wasubize amaso inyuma ugasanga Rayon Sport muri champion nta bitego byinshi yatsinze nta bitego byinshi mu filizo mu izamuri usi igitego yatsinze ikipe ya Musanze ku munsi wa mbere w'imikino yo kwishyura abereye hariya kuri stade ya Muhanga ku munsi w'ejo hari Hategekimana Bonheur mu izamu Bisha François Master, Muniza Felicien, Muvandimwe Jean Marie Vianney, Ngendahimana Eric, Kanamugire Roger, Iradukunda Pascal, hakaza uwitwa Paul Were, Mbirizi Eric, Ndekwe Felix na Rudasingwa Prince. Ku kigero cya 60% kibanza mu kibuga bari barimo. Kuko François Master yabanzamo. Ngendahimana Eric ajya akina. Ndemana ni kabwa arakina. Paul Were arakina, Mbiriza arakina, Ndeko arakina. Urumva ngo usibye Rudasingwa Prince, Pascal Petit Score, Kanamugire Roger nawe wakinye mu match muri mise. Nabasubira ibindi. Nabakinye bure byinshi nka batanu bata. Nabasubira ibindi. Iyi foto nabonye hanje atari kwivuga urumva. Iri kosa. Yara kanagiye mu murongo. Iyo kanagiye mu murongo ari penalty cyangwa ari penalty. Oya kigihe iyo kanagiye mu murongo uri mu kibuga. Uba ugomba kuba urimo. Ikiba cyo bari bari hano bari ngo umupira w'umukoze mu wese mu situation. Niba yarahungishije akaboko karabuje. Akaboko yo kaje aho wabuhagaze hose kuko niba Pascal arateye shot. Niba ngo uramukinyi iyo akaboko gumuze ko ari kare. Nta gahishe gutyo. Ntabwo ariko ari penalty. Ariko hari ari muri surface ariko akaboko. Icyo ndi kwibaza icyo ndi kwibaza kuba ari tushe bwo nitushe. Yego. Icyo ndi kwibaza njyewe. Yarari Jeff nadusubira nadugana natugarukirize kuri riya koze. Yarari muri surface cyangwa ari inyuma ya surface? Yari muri surface. Yari muri surface giko no yarari mu murongo. Yari mu murongo uri kirize inyuma. Mu murongo uri mu kibuga. Uri muri surface. Eh uri muri surface. Eh uri muri surface. Nkuko buriya ipoto uri mu murongo uzamu nyine gutyo. Iyo umupira widunzemo hagati mu murongo. Ese bari iyo widunze mu murongo. Yego. Kibari gitego. Bari gitego. None se umurezo kumukinyi yari giye bakura mu murongo gutya akagukura neza ku murongo gutya. Icyo giye bareba nkano ibirayo ufite baro zifite sensa ivuga ngo niba baro yagezemo yose icyo ngicyo baravuga bati umupira urukira mu kibuga reba igitego ubuyapani bwatsinze ubudage mu gikombe cy'isi uribuka umupira bawuvanye yego ndabyibuka urawibuka iyo umupira utashiriye hanze rero basigaye babara ko uburikira mu kibuga niba byo ngibyo rero yariye ko ari abantu babyibukire ku gihe njye nari dutaga na iri umurongo uri mu kibuga uvuga ko ari ubwo wenda atari muri surface yarayiryamye maho hanyuma rero uretse ko uretse n'ibyo ngibyo kuvuga ngo iyo penaliti iyi kipe ya Rayon Sport yatsinze Intare 2-1 nanjye nishyure ntatagiye nkubaza rero 2-1 yarakibanje barakishyura rero ishaka ikintsinze inyuma ibi ni bita bigaragara ko Rayon Sport nta bench ufite cyo ngicyo cyane cyane mu gice gisatira nta bench ufite pe sibyo oya no muri Mediana nawe no muri Mediana yarimo Mbirizi na Ngendahimana Eric
Na ne arumwa taka mwiza ngo sinzi kina urumva yakeneye na barene. Yagire rimwe muri marene na barene. Rene na mu kapiteni w'intare. Avite wandi akira muri defense. Niho bagendeye rimwe. Duhariko nuko ikipe nyamara yanagerageje nubwo yenda nge nabona duta ku ntare. Nabwo reka dute kuri reyo. Reyo ire do kubita intare bitego bitanu. Ni kibazo nyine no kugira. Numundi byanze bikunze iyi Rayon Sports igomba kuza gutsinda ibitego bitari munsi ya 2 kandi atsinaga 5 mu cy'amahoro ariko ubukano kanyu bari gutsinda bingahe 2 kuri 1 kimwe kimwe nabwo byagoranye ndi kuvugana muri DZM division mu gikombe cy'amahoro iyi kipe rero akora uko ishoboye igire gute ubuse nk'iyo rubita ataza gusifira ya penalite ngo bari kubanganje kimwe kimwe ngo bahise nubaje injiye Arsene ndabona yakize. Arsene barinjira. Ba Ruvumbu barinjira nibyo. Ruvumbu yatsinze n'igitego cyiza bari. Cyane. Karagumu hari ari nzi cyane. Ni ikipe rero kugeza ubu kuri update ifite hagati ya Jeunesse na Kiyovu biracyari kimwe cya Jeunesse. Ku busa bwa Kiyovu. Icyo kuri Jeunesse nyine zanavamo. Umundi zavamo. La Jeunesse? Ntabwo imuhanga la Jeunesse yahava. Imuhanga gute soda cyane sumuhanga reto yego yego muhanga reto rusinzwe kwa Jeunesse ibyayigo ere cyufiza abamanuye intwaro zose bose ubugombo guhita bashyiramo bose ubugombo guhita bashyiramo ubwo cyo cyisabwa no gukunganya hanga cyo gutsinda kugira ngo bizayorohere kuba yanyagira umuntu kugira ngo bizayorohere kuba ya atse kwa Jeunesse ifite bakinyi ntabwo nubwo bavanga kwa Jeunesse ifite bakinyi beza ntabwo ari beza gusa n'abakuru cyane. Mwese Idrissa akiri muri sport mwaka wa 2016. Urikumva nubwo ari muri la Jeunesse. Umukino uvuka na manyere division ya mbere. Wa mu Idrissa akina wa kigero muri Muhanga. Idrissa akiri muri Muhanga ya Muhanga yatsinze APR. Yarayirimo. Ta muzika. Ubu yakinye na baruboneka. Mwese urumva? Ntabwo ari abana. Ntabwo ari abana. Ahubwo Kiyovira ryiri menge. Ntabwo ari abana, ntabwo ari abana kabisa. Kiyovira ryiri menge kabisa. Yes, indi mikino rero iri bube uyu munsi iyi match ya Jeunesse na Kiyovu nivamo harajyamo match ya Ivoire Olympique na APR dutegereje kureba se ibitego turi kubonera rero itabonye kuri ku ntare APR irabibona kuri Ivoire Olympique. Ivoire Olympique ifite n'abanyamahanga by the way ariko badakaze abanyamahanga basanzwe niba APR itsinda yuzuye abanyamahanga bakaze niba APR itsinda Kiyovu yuzemo abanyamahanga dutinya twese iyo Ivoire Olympique yo yakitambika APR nuko ifite abanyamahanga benshi ikibazo cyo gihari rega n'iki bari icyo cyose cyo gihari nuko abatoza banegrija bakira mu ikipe ya kabiri muri APR wanegrije ugashyiramo bande babaka dushyiramo ikipe ya kabiri ya APR umve ni nayo niri nzamu ni eh mutabaruka eh Alexandre kabiri zota gatatu gatatu bwo yaba Christian. Kane gatanu. Yunusu na Placide. Ayowe hagati se nyumva Elshadi nani? Hagati ni Elshadi. Undi se hagati ko numva ari bo bakuru. Elshadi ni hagati n'undi n'abasanzwe. Washyiramo Elshadi na Ruboneka na Niseti. Kumva. Uruhande rumwe baka. Andi rumwe baka urundi Juma. Urundi Juma. Akatakisha nshuti. Nesi. Ishobora kutahava. Iyo ngiyo ikinye gutyo ntabwo yahava. Ako se Ivoire Olympique ntabwo nyizi. Olympique ntabwo ikomeye cyane. Njye ntabwo ndanayibona. Ejo bundi yatsinze kuwa gatandatu yatsinze Interforce itego cyo kubusa. Ivoire Olympique yarigiye mu itsinda rimwe na za Interforce. Ubu ngiyo iri ku mwanya wa gatanu. Ivoire Olympique ntabwo ikomeye. Ntabwo ikomeye cyane. Etoile de l'Est iri imbere, Vizi iri imbere. La Jeunesse iri imbere nayo se akaza ubundi ikipe ziri imbere nta match ikomeye rero uyu munsi mu kanya saa 9 ikipe ya Bugesera versus Musanze ari Bugesera iyo ni match mu kipe asanzwe ziranye mu cyambere Eric agomba gukora akantu Eric agomba gukora akantu kuko atagakoze
katangira ku byatangira ku questioning kandi kindi kintu Eric akeneye gukomeza ko tumuvuga kugira ngo no kubona akeneye kugira ngo dukomeze kumubona cyo kinakeneye cyane kwe tumenye ya wa Eric tutangiye dukomeza kugenda kumwumva tunamutura mubona umunsi kumunsi kuko ari karamu tatsinze sanalize nabonye nakora mutatsinze musanze nabonye ufite umutoza cyangwa umutoza afite ibibazo we ngo bita Adele ngo bakomeje koza ibyombo ngo by'iminsi mikuru ni bya Severant bigiye kujya amajyamo n'umunsi w'abagore bye bana bizaba ibindi bintu ubwo urumva ni ikipe y'ubukine uyu mukino ngiye kugite cyanjye ahanga musanze rakubita umuntu cyangwa barayihabye musanze aniratsinda Undi mukino ukomeye cyane kabisa no ikipe ya Sunrise na Police inyagatari mu kanya kusisa 9 Sunrise giye kongera gukina nta mutoza Police turashobora ko mukanya Police ramene umuntu Police rahuranya nabo bitwa rusenga imana ryoshye muri iminsi ya cyagitego se sigara da cyo none se nabo rutoza mu babibuze uzi gitego gardien Dara ariko muri no mesere gutsinda ahantu hose wenda ahubwo abogore basa nagize ibitego nk'umunani ariko igitego cya Sunrise cyo nitukira umunani nibiragera Sinzi ko byabyana nta munyarwanda ufite ibitego umunani Mugenzi ibyo bintu rabifite afite ibingayizi umunani none si nyina ndo mukurikira Dani nyamara ndaza kubara ndebe ashaka ko ufite ibitego umunani bibiri Sinzi ko afite umunani kandi muri iminsi muri kwezi kwa kabiri atsinze ibitego byinshi yabaye nka Rashford Sinzi ko afite ibitego aratsinda umunsi n'umugenzi ariko ntabwo afite umunani Danis eh aya Dani Dani Ndarumwa n'abwo yakaruka mwiza pe. Ya Peace Cup amenamo. Peace Cup ni match ambere yo gukina. Nyine n'umukanya araterekamo kuri Sunrise. Ntabwo yakira. Cyane n'imbere cyakina umuzamu ari umwihere. Nibibaho. Yarakimuhaye mbireba ku buryo. Ndarimo batakaba n'abantu. Niba dakora cyari kujyamo. Ari umunyarwanda ufite forum. Batakaba abanyarwanda cyako cyo ufite forum harimo mugenzi. Ari gutsinda pe. Harimo mugenzi, harimo neza mufite. Ubwo rero wo bita Carlos Arosfera kuta 19. Harimo mugenzi neza mufite na neza mufite bitandatu. Kuta 19. Hagati ya 1920 na 2020 muri Bene ako no gukina nanjye nanjye vuga ngo match za 2023 u Rwanda ruzagura ufite 19 cyangwa se 20 bizatuma umunsi wa 24 wa shampiyona udakinwa iyiza kuba ari match mikare wajyanwe mu kwa kane iyaza kuba ari match mikare byari kuba byiza kwa rwa mugadi twa Kim wa gasoki iyiza kuba ari match ashatse yaramushyiramo ya Match ya kagero zaba hari hari. Match ya qualification. Match ya qualification ni Claude na Mangwe ni kuri gatatu. Eh se ahubwo. Hari umundi mu petit wo muri gasogi. Si akimo. Unanutse. Hari bugingo. Hari bugingo wa Kim. Hari n'undi wamba umunani. Kina gatatu nawe. Wo muwinga muto muto. Ukunda kwita ngo ni Hakim Ziyech. None se ruganga zitwa. Ruganga zina kwambara kangaga. Yambara 21. Ya ruganga zinwe nemera mu bawinga bana. Ikibazo cye nawe nuko aba ashobora gukina match 3 izikurikiyeho zikamunanira. Ya ruganga zinyenda mwe. Ubundi dore. Rwose yaza kuri match amikara. Akimu na Didier bari guhamagara. Hanyuma undi mukino Rutsiro. Ubundi Didier bura ntiyahamagarwa. Didier we. Wari. Didier wari. Mucho Didier Junior. Kuri kuri kangaze. Kuri kabiri. Akaza ari umusimbura wa Nonzo. Hanyuma Serumogo na Mburenga sibikanye. Eh Serumogo sinjya mu buka we. Ntabwo ni gute Serumogo nari muzikose. Eh ni sero mugona ubuhinga. Rwose Didier yabihanganye. Didier nabaretse. Uzi ko buraho kugira ngo bahamagare Didier ubwo acunze nabi barugira bakimutangamo. Ngira utakijya utakijya mu. Ariko ni match ebyiri nuko murutse rese akinye match hafi 30. Ko wa musibye akinye Confederation zi akina igikombe cy'Amahoro final. Akina sezishize ari muri muri. Abakinye bari sigaho zabahamagarwa bibwoye kubera umutoza. Kubera sisiteme urabakina ko adakomesha ahubwo dore cyongeye kuzabahamagarwa mu minsi iri imbere benshi ikipe nayo igumisha niwe gumena umutoza ikipe ya polisi nayo igumisha amara niwe amashami umukino twa Didier azahamagarwa n'urupe tukina n'umwe muri bo mu bakina kabiri uko ya mwaka nkubana hagati ya shami na wa mujama yitwa nde kijama cy'igisore gikina kabiri Hakizimana ukina mbari musa nimba ni byanga ukuntu eh umwe muri bo yahamagarwa kuko ndibwo ngo nabayemera bakomanga nyine ndi kuvuga Nizi qualification zivuyemo tu match amikare. Na qualifiers za machani biki. Bara bahamagarwa Didier we n'umwataka. Aba Didier we n'umwataka y'u Rwanda bahamagarwa mu iteke. Indi match ikipe ya TFC irakina na Marine na Marine. Ubwo harabavuye mu match ya Rutsiro na Mukura. Ubirimira. Eh, Rutsiro na Mukura rwambikanye. Baravamo hajyamo Rubavu Dabi. Abantu bi Rubavu bararyoshye kuri match ziryoshye. Zimiriro. Okoko nawe na akoko ariko si cyamahoro cyakimureba cyane. Okoko nta. Yakubitiye muhanga abudura mubonye ibere iki ibere y'Kigali nago yishobore rwose ako se uko kwakubitiye muhanga waba bari banganyije kuko bari banganyije kwa stade Umuganda ubusa ku busa
bageze bangahita bakubita bibiri kimwe ahita yimanukira najya kotiki narya n'iryo ari yamo uziko rera koti mina nabarimo abarimo isengeri agashyira ishati agashyiraho jacket y'ikipe agashyira ijire agashyiraho n'ikoti agashyira ijire nyuma y'ishati agatashyamo jacket y'ikipe agatashyamo ikoti kimwe oko ko godi afite nakabaga karimo za bitanu tukeze kumufata kuri stade turambwira ati ntago ducika cyari je umbwire n'ibisoko harya hari huye hari huye hano regionali njye umbwire ngari kiyo nkuru twaraza tureho koko nibyo watsinze ariko dushaka kureba iyo bag yaba hari umuntu abari mi kwazi nini nibyo umutwe nini by'inkorora ni note za bitanu nyinshi umuntu umuntu uriya musaza njye namukundaga ni note za bitanu nyinshi cyane ubwo nuyitwa cishe ako cishe abaye kishi yatoje bamakipe ya isikeri y'abagore arayijyana irayikubitwara garuka yatambwira ati warakoze ngo nta kipe afite happy wamuhaye se muhanga yawe abuduze abudashoboye ikipe kuko n'ubundi muhanga iyo n'umwaka ntabwo ayiha budunga ahita yizamura ntabwo byayibasha nayizamura rwose abo bashaka tayimu kugira ngo icyambere kizanamugura nayizamura rwose izazamuka siciye izazamuka cyo mu kipe mu cya kabiri sinayiboneye so reka igipe mu cya kabiri ifite gahunda n'igicumbi yonyine okay reka rero turebe icyo muri intrakofizi batubwira ndetse na sofarite tugaruke mu kanya dukomeza n'ikiganiro cyacu tujya mu ikipe ya sunrise n'ibyabo n'umutoza seninga bikomeje kuba wa mugozi wakuruwe n'abana abasaza bakahagera bamaze kugera iyo ujya Super Flesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kuri ekara Sofalite Business abahanga mu gukora ibikoresho byo mu rubaho bizahora ku mutima w'ubitunze n'ubibonye mwe banyamahoteli na apartment namwe bandi mushaka guha agaciro aho mutuye naho mukorera Sofalite Business irakwereka ubusirimu bukwiye iwawe baraguha urugi rubaje mu rubaho rutagira uko rusa kandi muri design wifuza bagukorera igikoni kigezweho n'ibindi bikoresho bikoze mu cyuma cyangwa mu rubaho bimwe birambana umurimbo bikaguhesha ishema mu bandi Sofalite Business ni kuki namba kukarompwe kari ku muhanda ujya Kacyiru n'ujya itexirwa aharebana na station ya essence icyapa cyayo kiriranga Sofalite Business World of Furniture Inyengo nziza n'iryoshye imisango ikagusha neza bagusanga basanganize rero Nobilis Guta Gin nagasembuye kuba ku busabane mu bagasangiye bazimanire sindyoshya buzima Sentinero icyanga kidahusha icyaka Nobilis Guta Gin na Sentinero zengwa n'abahanga bo muri Sky Drop Industries ahiwacu mu Bugesera mu Karumuna tunywe mu rugero ariko ikindi nizinywebwa n'abagore batwite kimwe n'abana bari munsi y'imyaka 18 duhamagare kuri 0781 31 983 cyangwa 0789 71 46 46. Ngayo nguko rero ya Intracofits kuva muri Sofalite ndetse na Sofalite Business kukijyanye rero n'igikoresho super fresh sorry ubwo rero ni ikirungo cy'inkoko aho inkoko zawe kugira zitera amagi arimo umuhondo uhagije ariko kandi bakubwira ko rero ku nkoko z'inyama ku borozi b'inkoko z'inyama imyume by'umweru bitatu inkoko ibingana umusozi ibari nini koko ibari hatari umuhondo w'igi igi nuvuga ngo umuhondo uba ari ubwatsi upakiye eh nuvuga ngo nk'abantu bakunda nka ka special kantu ka kareti n'iki cyangwa azi ko buri ejo ni na gacaki cyagenze nza umva kuvura indangamuntu nagiye ndavuga nta kiri kintu nakora kuva mbonye indangamuntu yanjye simba nahise ninjira rwose hano ngoba nahenda Ntuzatinya gusohokana y'abawe nako wawe eh
ubwo rero ngayo nguko uko bimeze kabisa twari turi rero mu mikino y'igikombe cy'amahoro kabisa iri kuba reka turebe niba ikipe ya Kiyovu hari kinero rwongeremo kugeza amajinga rero kibire cyari kitego kimwe ku busa gitego cyara Jeunesse cyane ku mutaka 3 ikipe Kiyovu rero kaba nta kintu iribwira reka tujye mu ikipe ya Sunrise Serge mu minsi yashize bahagaritse Seninga Innocent uyu ari umutoza rero yaramaze gutsindwa na Gasogi atsindwa n'ikipe ya APR FC baravuga bati ntabwo byungwe ibyo tubyemera kuba ikipe warayizamuye ukabugejejeho mu gicoro cya mbere ukaba yagize phase yo kuba watsinda makipe ukagira na phase yo kuba watsindwa bikaba bigeze rero n'utsinwa gatatu yikurikiranya tugagarutse iminsi 15 ku munsi w'ejo hashize rero iminsi 15 yari irangiye cyangwa se 15 juru ya suspension bari bamuhaye ariko baravuga bati ntabwo tubyemera ati kuko urwishe yankoro cyayirimo barongera mu kabukiri n'iminsi 15 ibaro barayimwandikira ndetse aranayakira reka twumve rero VC president w'ikipe ya Sunrise ayo ngo yitwa Hodal Hilal yemeza ibyo amakuru ko Seninga yamaze guhabwa indi minsi 15 twumve n'impamvu Serge Mukanya uzumbire n'ibyo impamvu yumvikana reka twumve umunyamabanga w'ikipe vice president w'ikipe ya Sunrise Hodal Hilal avuga kuri ikibazo cya Seninga kwitoragura Mukanya tugendera ku jambo yavuze twumve niba ko ibyo bintu bifite rushike cyangwa se bifatika mu matwi y'abantu ibaza iminsi 15 ya Seninga mwamuhagaritse yarangiye uyu munsi niba ntibeshye aragaruka mu kazi cyangwa hari ibindi byemezo biza gufatwa mu byukuri urabona komite ni abantu ba ntabwo ari abantu ari abakozi ba ekipe ni abantu bishakishiriza twakomeje kutabonana rero kandi icyemezo kirambye cyagombaga kuva muri komite yaguye so ubu rero twandikiye umutoza nanone ko igihe kitaragera twangiye tumwongeraho iyindi minsi ngahe iminsi 15 nanone ariko noneho kugira ngo komite ibonekeye muri iki gihe cyavuba hanyuma tuzamubwire ikizakurikiraho bivuze ko mu magambo make mu mibare yoroshye agiye kumara ukwezi adatoza ikipe niko bimeze we yabyakiriye mwabivuganyeho cyangwa niba ari gusa nta feedback ye mwabonye feedback ya bamuhaye ibaruwa ntiyarahari agaragaza ko yakiriye aranabishimira ategereje ikizava mu myanzuro ya komite amumvisha ati kubera iki abayobozi b'iki muri komite saba ko z'ikipe ntabwo babonetse ngo bafate umwanzuro niyo mpamvu tumwongeje indi minsi 15 kubera ko batabonetse nawe nyumvire za kipe za usingu ntiyamunukanye guhagarika umuntu ukwezi none se bisenge manager stagiye ate ni gutya gero niba se nabigenza hasigaye mikino ingahe barabakinyi batoza benshi bagiye biruka hasigaye mikino 9 champion y'amanota 20 ni icyamahoro utazo kiva naho kigana icyamahoro kiba gomba kuvamo Polisi ugezele si polisi viri umuchi mwche Chumunani ya vijia hii Haku wana kurama Kama shaka mbao na wita vihenga basi Wana kurama polisi yako bila shoboka Nacho Eee Ali kwa nane polisi kwa mwani chivide fitu mwchezi Cha mashami haita sti mburga nui tukwa najab Mashami ni waituja wende Najab Naundu mutoza wajia mwani polisi kwa shoboka Mwani polisi kwa wati mwani chipe Ukua kurwa mwani chipe asana ya defti mutoza Chinawa wa utawu kwa shoni Ni hawa chinyawari kuitoza Bari gutozwa n'umuntu w'umufitness umufitness coach utari n'umuntu w'icumi ba mbere mu gihugu kuko polisi igira fitness w'ikipe y'igihugu ikipe ya Zaist Village ya fitness w'ikipe y'igihugu nyine polisi uyihaye umuntu fitness yakubita Sunrise hanyuma rero icyo gihe kuri ukiri mvuga ni uburyo amakipe yacu ubona nyine niba uko ni ibintu bimeze ikipe babyumva uko ni ibintu babisunikiramo ariko ibaza impamvu ngo twaramuhagaritse icyo si icyambere uko ibintu bimeze ngo tumaze kumuhagarika ngo abayobozi bo muri komite ngo ntibari bahari njyewe ikintu mbonye cyo cya mbere ntashidikanya kuba ikipe ya Sunrise irimo irashaka gufata umwanzuro wo guhagarika Seninga Innocent si uko adashoboye kuko nimba utsinzwe na APR ugatsindwa na Gasogi isanzwe ibutsinda ugatsindwa na Marine ntabwo ari igitangaza ni muri Premier Division kuri Gasogi isunga imitsima zirimo gutsindwa si myinshi ahubwo uyu mutoza ashobora kuba afite ikibazo n'ubuyobozi cyangwa se akaba ari umuntu urimo uramucomeka ubwo buyobozi si mubeshye ubwo kenshi mu Rwanda niko ibintu biba bimeze iyo umutoza arimo arahagarikwa kandi nese yazamuye ikipe
atsinda mu ekipe iwabo nta kipe kiva kumutsinda kiretse ya pe sanswe umutsinda yo gasuje sanswe umutsinda none utsinzwe na Marine ngo turakwirwanya kuko utsinzwe imikino 3 ngo turaguhagaritse ya mezi 15 yashize ngo reka twongere windi ngiende cyeka ko ngiende cyeka ko ubusame wabaga kwizira none yonge ije ko rakwatsa none ni cyegiya eh ngiende cyeka cyeka ko urukumva hari ubuyobozi bashobora ko hari ubuyobozi muri sanswe zindi ya 11 n'amanota 28 ikipe ya ETSL kumanya karindwirisha amanota 10 urumva ikarushwa ne na Mukura ya gatandatu Mukura munani sorry ikarushwa amanota 4 na Gorilla iri kumanya wa 9 ikarushwa inota rimwe n'ikipe y'ETSL kumanya wa 10 11 kaza Sunrise inganya amanota na Musanze hanyuma ikipe rwa Mangana kazi zinyuma ukibaza uyu munsi Sunrise abakinyi fite nibyo ashoye nibyo igira gute nakavuyo kayibamo iri kumanya mubi uyu mwanya iriho ni umerita eh ifite amanota 28 kandi rushya makipa ari imbere nka Mukura ya 8 ere rushya manota 4 n'ese bari cyo ngende bandiba ari fuse iki tugomba kubanza kumenya ikibazo gihari n'iki niba ngo niba arahagaritse umutoza kwa ko yatsinzwe sibyo uyu munsi nono azize iki nyanyu ngende bandiba azize iki so ngayo nguko rero muri Sunrise nabwira ko rero ku muri championnat kuri ubu ngubu iri ku mwanya wa 11 ifite amasaha 28 mu kino 21 kabisa byumvikana neza ko mu gikombe cy'amahoro agomba guhura n'ikipe ya Police FC ikipe Seninga yatoje ni nayo kuva ikipe ya Police Resilita zageze muri championnat nuko yageze ku mwanya wa kabiri muri championnat itozwa n'uni na Seninga kuva icyo gihe 2017-18 Police ntigera yongera kubiya kabiri muri championnat Serije kuva icyo gihe niwe muntu wayishyize umwanya mwiza muri shampiyona yayigeje umwanya wa kabiri anageze muri kimwe cya kane igikombe cy'amahoro ikurwamo n'ikipe ya Lyon Sport yarafite Dani afite Mico Juste afite Songa Isaï afite Bangenda Imana Eric afite ba yakwiye muri tenseri akura Welbeck muri tenseri nayo yamukuye na muri afane tenseri yamukuyemo kuko niwe yaravuye avuye kwirokora rero dusuza cyane no barimo afane Kennedy Cyrus kabisa avuga ati genda bakurikiye cyane ati hano nibere kabisa ati katumusuze cyane kabisa Kennedy Cyrus turagusuje hose muze Cyrus rwose mbwira ati ndaha aryamye eka bisa nta makuru ya Mr. Takeover Takeover mukari twavuganye twavuganye kabisa hari ya Fer jaha ko dukina nawe muri iminsi mice bita Gengo ya Fer Gengo se nize ushaka kumenya muri Gengo eh hari akantu dushaka gukina nyine ni uzaba ari acteur ayoboye peloto deka umuriro wa peloto uzaba kugeza ubungure Mukura imaze gutsinda itego bibiri tsinda ikipe bibiri kuri kimwe hagati yayo na Rutsiro Okabisa wari mu mbazo uti nani mudakubaza ati umurizo wa peloto uzaba uri honde uzamubona aha hena kuri suza cyane Karine kabisa Karine meze bite hari abantu umutoto umubwira ngiye bashyiraho ntangiriro z'ukwezi nziza tutandukanye mu kwereka ariko banza umubwira ati intangiriro z'ukwezi nziza Karine happy ni yo month kabisa Didier Gomez wawe se Didier Gomez na murokore we se umwe na Jean Fide ajya yitwa Jean Fide wawa ni ibibazo bikomeye cyane cyakoze kisha ni amateka kabisa ubwo rero anze nkwereke Karine sha ureke bimwe byawe muzeteye kuva twavuganye mu kanya ahubwo twavuganye hajya ubuteye kuva ntiyatangiye nitangiye saa cyenda ikarangira n'imwe dore rero bita Karine niyo nguye Ewa, rero ukurikirana bino bintu urumva niki niki yagira soma urumva ubwo rero abibonye kubwiye ngo ukize neze nabo nakira ubonye
walai kai sa kuchiro voice note ni iki umva confirmer so nagoroshye hanyuma reka tuve hamwe aho tujye mu gikombe cy'Afrika cy'ibihugu cyangwa se Afcon U20 ni mikino y'igikombe cy'Afrika cy'ibihugu gikomeje kwerana mu gihugu cya Misiri ku munsi wejo haratangira mikino kimwe cy'akane kirangiza angaho bigeze Muganda yakoze akantu Muganda kabisa yamaze kuba agera ahangaha ni mikino kuri wa kane izatangira ya kimwe cy'akane kabisa ikipe ya Senegal izakira ikipe ya Benin saa 10 za Kigali mu gihe saa moya ikipe ya Uganda Hypos urumva izaba yakira ikipe ya Nigeria Samoya z'umugoroba muri ya mikino kandi igikombe cya Afrika cy'ibihugu cyatangiye mu 2020 ikipe ya tujye tujye dukura abantu ingofero ukuri ingofero South Sudan wabivuze ngo Sudan sije sinubwiraga no mugani hari ibihugu byamaze kutwiga birebe byaturana birakome ndebe South Sudan na Gambia nizo kipe njyana zazinyemeje ibaza se ngo ngoboraza Gambia n'ubwa mbere yitabira igikombe cya Afcon cyane igera muri kimwe cya kane yego ari kwa mbere tayo igikombe cya Afcon igiye muri kimwe cya kane none Gambia turi na 20 nayigeze muri kuvuga Gambia nkuru ikipe bazaba bafite none muri kuvuga Gambia nkuru Gambia nkuru yitabiriye igikombe cya Afcon cyo Senegal yatwaye nubwa mbere ari kitabiri igiye kimwe cya kane none ubu ngubu nubwa dore ubu ngubu Gambia yitabiriye U20 isi cyangwa kimwe cya kane oya fata bihunka za iri Eritrea fata bito Somalia abana bayo ni bari batwiciye irubavu None se umutoza se kangi ubundi nkuno ubundi abatoza abana ugabantu bazaje kurikirana abatoza abana baya makipe ngo wende bakine cyambere cyangwa cyakabiri cyakabiri habamo ari mu bintu bitamenye ubwoko ugasanga wena ngo umwana ngo nokakana kanga gomba gukina ngo ni ngo se yambwiye ngo gomba gukina ibiki ugasanga abana babahanga nta bana babahanga ni bakina uretse nibyo ngibyo APR academica yo kambere ka ba Bertrand Abayanike abarwatu bya Buduru na ba Olivier baze nkurutse igihugu cyose bamaze ukwezi bari gukora selekisi bamaze ukwizera bari gukora selekisi kugeza ubwo umusaruro twarabonye cyane rwose ni kwizera ni Yanike ni rwatubyaye ni Bertrand na ba Papi sabe kintu kimwe turavuga kano kanya na ba Rutangerike kano kanya suravuga ndera hanyuma imikino kimwe cya kabiri ku munsi w'ejo imikino izaba yatangiye hanyuma ku wa gatanu nibwo ikipe ya Gambia Serge yagaruka gaza kina South Sudan saa 10 ikipe ya Congo Brazza ikina na Tunisia ku isaha iyi saa moya imikino kimwe cya kabiri rero kirangiza izakinwa ku wa mbere tariki ya gatandatu kabisa hanyuma icyo gihe match ya mbere zaba saa 10 iz'umugoroba mu gihe undi mukino uzakinwa saa moya imikino kimwe cya kabiri kirangiza izakinwa ku wa gatanu tariki ya gatandatu ndikanze urumva mbonye icyo bita izihirwe nikanze imikino ya kimwe cya kabiri kirangiza cyangwa ku wa mbere tariki ya gatandatu werurwe mu gihe rero umukino wa nyuma uzakinwa ku gatandatu saa moya umwanya wa gatatu uzakinwa ku wa gatanu tariki 10 saa 10 z'umugoroba ngiyo rero Afcon U20 ariko nubwo turi kuvuga ngo dushimire ngo ama ekipe hari ekipe zitegura kuva hasi kugera hejuru ni Senegal batwaye igikombe cyo ku mucanga batwara abakuru yabakari kuri bari batwara U20 batwara U23 ningi barayitwara bajye gutwara ibikombe reba mu bihugu bisigaye mu rege igihugu cyabakanga si gisigaye si bijye na Nigeria ni Nigeria gusa wa mbere Nigeria na Tunisia wewe kuko na Senegal ku mukino wa mbere wewe ibihugu birimo bikanganye ni Nigeria na Tunisia njye nagejeje gukurikirana no bapeti ikipe irimo ikanganye ni Gambia ifite umukapiteni wambana uvanga nga upredictinze South Sudan na Nigeria South Sudan ya kipe ifite umuzamu mu amakipe nayo nubwo tuba tuyashima azakora amabara ku myaka ubwatsi ni ukuri ko umuntu azakora amabara ndetse buriya muri uwo mpamvu uzabona akajya ahamagara mu ikipe y'igihugu nkuru abanyasudani ukuntu baba bari banirabura ushobora kwiza ikipe ubundi zavuyemo zinzo na Congo iri muri kimwe cya kane Congo Brazza mu kimwe cya kane itese so baba tugore reka tujye muri Premier League cyangwa se shampiyona y'Abongereza aka abisa
Kuri uyu wa gatatu haraba imikino ibiri ku bufatanye na Gorilla Games kabisa badukuriye Artwork kabisa nabwira ko riwashata kadomo pregaro games kadomo com cyangwa kandi kanyari 8.8 rwego uyandikisha uyu munsi ubetting match Arsenal na Everton mu kiro kirarana iki munsi wa karingo championa guhera ku isaha ya 3:45 hari ya Emirates ikipe ya Arsenal na Everton mu gihe rero ku isaha saa 4 zuzuye ikipe ya Liverpool hari ya Anfield Road yakira ikipe ya Wolves Liverpool gutsinda ni 1.5 ekipe ya Wolves gutsinda ni 3:70 mu gihe ku mwanya w'ikane 75 Arsenal gutsinda rimwe na 63 gutsinda kwa Everton 10 ku mwanya kwazo ni 5:30 Serge Jambo rimwe Arsenal versus Everton Arsenal win Liverpool na Wolves Liverpool win okay hanyuma rero ni gucyo byifashe kabisa urabona wista muzeraki ifaranga rya Gorilla Games kabisa rigenda rimugeramo kabisa hanyuma rero ni ikirano cy'umunsi wa karindwi wa shampiyona kitawe umukino utarakinye igihe Arsenal iracyari ya mbere mu mikino 24 ifite 57 ikipe Manchester City ifite 55 mu mikino 25 mu gihe Arsenal yatsinda yatishyiramo 5 kwerekana itigira amanota 60 yuzuye kabisa ikipe Manchester United ifite 49 mu mikino 24 Tottenham ifite 55 mu mikino 25 ikipe ya Everton ifite 21 mu mikino 24 ibikombe 18 Everton hanyuma rero AFC Bournemouth ikaba ifite 21 mu mikino 24 Southampton 20 na 18 mu mikino 24 hanyuma Serge mu gihe Everton yabirugura no kutamanuka yaza kuba ikora intare inzovu mu jisho kabiri kikurikiranya se cyane birashoboka cyane ntabyo ndi kubona ntabyo ndi kubona pe irwariza handi so reka na tuvuga ngo tujye muri FA Cup round ya gatanu cyangwa se imikino ya kimwe cy'umunani kabisa cya FA Cup Stoke City yakubiswe na Brighton igitego kimwe ku busa ikipe ya Fulham yatsinze Leeds igitego biri ku busa ikipe ya Leicester itsindwa na Blackburn Rovers ibitego biri kuri kimwe Bristol City inyagirwa na Manchester City ibitego bitatu ku busa Leicester abwira manuka ni reba Leicester kabaye ni Leicester muri FA byanze n'umwe shampiyona byanze ubwo rero ni gutyo byabyifasha ara muri English FA Cup muri ya Manchester City kabisa umunsi mani yawe urakina muri Stamira hanyuma rero bitago bya Manchester City bitsinwa na Phil Foden 74 mu gihe Kevin De Bruyne kandanda 8-1 igitego uyu munsi Southampton yanyuma muri shampiyona irakira Grimsby 15 mu gihe Manchester United timu nzuri sana irakira ikipe ya West Ham United 5 Burnley na Free 2-2 n'igice mu gihe Sheffield United yakira ikipe ya Tottenham Hotspur 3:55 nuko nyine ikipe muri izi zira ikipe iri on form bayita Manchester United nuno match za FA Cup mwizi match za FA Cup ikipe iri on form niyo kabisa ni Manchester United no muri champion rero kubita umuse no mugenzi na iyo on form muri champion ariko no muri ariko irabizi neza ko ari ikipe iri imbere abiri ka Barcelona irabizi neza ko ari amakipe abiri ayiri imbere bo bita Marcus Rashford danusenge wana arabaterekamo Casemiro raba yigize ngo niwe mukinyi Casemiro na Varane aba kinyi atibwo witwa se Lisandro Martinez akuna Casemiro na Varane mbibeshe bakabura muri cyake kibuga ngo urebe hanyuma rero muri shampiyona y'abataliyani bakinaga munsi wa 24 wa shampiyona ikipe ya Juventus do Ture yatsindaga Torino ibitego 4 ku busa ibitego bya Ruan Cuadrado Danilo Grayson Bremer ndetse na Adrien Rabiot hanyuma ikipe ya Torino yatsindwa na Yann Karamo ndetse na Antonio Salabria watanga na gatatu Paul Pogba Serge yari yagarutse mu kibuga nyuma yuko yaragarutse muri Juventus avuye mu ikipe ya Manchester United urabona ariko rero nimero 10 kabisa yinjiye mu kibuga simbe ku munota 60 hanyuma rero akaba abigaragaza ko witwa Paul Pogba umwe mu bakinyi mvuga ko ari nawe usigaje gusezera mu kipe y'igihugu ya Faransa Griezmann nawe ni azakurikira ariko ngo aracyakomeye Iblasari nabonye umuntu wazaye mu Faransa Rabio kare bo bita Kylian nuwo ngo nta ndugomba kufata yo ndetse ya PSG jabwa arayifata mu minsi imbere so ubwo rero Napoli ni ya mbere na 35 Inter Milan ni ya kabiri na 47 AC Milan 47 iki cyaje Roma yakubiswa na Cremonese Cremonese yatsinzwe na Roma Cremonese yatsinzwe Roma bibiri kimwe hanyuma Lazio ni ya mutuku Lazio yego ni ya kane Roma ni ya gatanu 48 ikipe ya Atalanta ni ya gatatu 47 Juventus nyuma yuko ikweho amanota kuri ngo ni ya kane 35 reka tumwe ubutumwa bwa Rwanda Form ndetse na Nziza Avenue Guest House tugaruke mu kanya tureba muri NBA nabo baraye bakubanye kabisa turebe amakipe atandukanye za Orlando Magic za Minnesota Timberwolves bakinaga reka tuba tumwe ubutumwa bwa Rwanda Form ndetse na Nziza View Guest House Nziza View
View ubwiza nyaburanga utasanga handi aho ba witegeye umurwa mukuru Kigali muri nziza View tubafitiye serivisi zitandukanye byayo byo kunywa ndetse n'ibyo kurya biteguranye ubuhanga n'ubunararibonye tukagira n'amacumbi meza cyane mu isuku ntagereranywa kandi ku giciro kidakanganye tubafitiye kandi sala massage aho tubakorera massage umubiri wose tukabakiza amavunane aho waba ubabara hose mu ngingo tukabakorera na reflexology nziza View dukorera ku gisozi mu gakinjiro ahateganye neza na Papek Primary School ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 93 00 cyangwa se 0788 73 40 mwanasura urubuga rwacu ari rwo w3 nziza view guest house .com nziza view a home away from home Kubiri no kubyukana imvune n'umunaniro Rwanda Farm imfura mu nganda zikora matera tuborohereze kugura matera nziza z'umwimerere za Pure Farm z'ubwoko butandukanye kandi ziramba gura matera utavuye ahuri uciye ku rubuga rwa www.rwandafarm.com cyangwa udusange ku maduka yacu agera kuri 60 akwegereye mu gihugu hose ryama neza kandi uryama heza uryama kuri matera ya Rwanda Farm Rwanda Farm le paradis du matela Rwanda Farm Matera nyarwanda. All right, ngaye nguko rero muri Rwanda Farm kabisa babwira ati rero ugura matera utavuye ahuri ukanda akanyeri ukanda wa 3 akadomo Rwanda Farm kaduka. Akanyeri kangahe? Wa 3 akadomo Rwanda Farm kaduka ko ugura matera uburyo bwa 9. Ubonye ko muri tuwa u Rwanda witwa Marina kabisa no witwa Christian wabahabaye kabisa. Ndetse nanjye no bita Jari mito bari hafi kabisa tuvuga tuti bimeze bite bya Rwanda Farm ni iki niki mubikurikirana cyane hanyuma reka kubwira ko kandi muri NBA bakinaga Toronto Raptors yatsindaga Chicago Bulls 198 kabisa ikipe ya Atlanta Hawks yatsindwaga na Washington Wizards amanota 119-116 ikipe ya Oklahoma City Thunder yatsindwaga na Sacramento Kings 123-117 Araka ikipe ya Indiana Pacers yatsindaga Dallas Mavericks 128-122 ikipe ya Los Angeles Clippers yatsindwaga n'ikipe ya Minnesota Timberwolves 108-101 mu gifaransa y'amanota 7 gusa ikipe ya Philadelphia yatsindwaga na Miami Heat 101-99 ikipe ya Orlando Magic yatsindaga New Orleans Pelicans 101-93 ikipe ya Brooklyn Nets yatsindwaga na Milwaukee Bucks 118-108 ikipe ya Utah Jazz yatsindwaga na San Antonio Spurs 102-98 mu gihe cy'ikipe ya Golden State Warriors yatsindaga Portland Trail Blazers 123 ku manota 105 Serge nguko nareshyaga kabisa n'inyuma ubwira ko ikipe ya Kiyovu cyari kimwe cyarajenese kuri kibusa bwa Kiyovu kandi ikipe ya Mukura Victory Sport imaze kunyabika Rutsiro ibitego 2-1 iyo ni imikino rero ya kimwe cy'umunani cyangwa se Last 16 of Ferwafa 2023 Peace Cup Finals Yes, ngonko byari bimeze n'ubwo. So, ngaye ngo kureka rero mbabwire ko kandi muri kiganiro turi kumwe na Matera Dodoma ndetse na Canal Plus babwira ko Canal Plus uyu muri gahunda bafite muri minsi bafite iyo bita promo itwika. Naho ugura abonema ugura decoder 5000, installation 5000, abonema yose uguze bakagwa iminsi 15 yongera. Ni promo sizo arangira tariki 31 z'ukwezi kwa gatatu, ukwezi turimo tayari. Ubwo rero kubagura decoder nshya bareta bakongeza urusenda. Hanyuma kandi kono fede decoder za SD cyangwa se short definition yifate uyishyire umudira wa Canal Plus web cyangwa se bazita redistributeur agredi Canal Plus baguhe decoder nshya ya HD kubera ko ufite SD hari amashene utabona udafite HD rero iyo SD tanga baguhe HD ugira amashene yose muri rusange reka ubutumwa bwabo bwa Matera Dodoma ndetse na Canal Plus buze gusigaramo mu bunezerwa twe tuzagaruka ku munsi w'ejo Serije wakoze cyane yabona wakoze cyane nafatanye kuri twe bose ndetse na Jeff wari kubanga abwi ibyuma sports zo nagaruka ariko gahunda za bitenze zigomba gukomeza kwa Kiransua ciao Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019
Shishoza, urele kumuguna wayo, niba handitseho KFL, Magodoro Dodoma. Canal Plus yongeye buryohe muri televiziyo zanyu. Kurumva bitangiye kuryohara. Aiwe, biratwika. Reba imikino ikomeye ya kimwe cy'umunani ya Ligue des Champions. Ntucikwe na filime z'uruhererekane nyarwanda kuri chaîne nshya za QTV. Byoherwa n'umukino w'amateka urebwa kurusha indi yose ya La Liga, uzwi ku izina rya Clásico, Barcelona yakira Real Madrid. Kugeza tariki ya 31 Werurwe, decoder ya Canal Plus iri ku giciro cy'amafaranga 5,000 gusa. Ikindi kandi, umukiriye uguri ifatabuguzi yarasanganywe cyangwa igisumbuyeho, ahabwa iminsi 15 areba amashene yose ya Canal Plus. Nyari kuyigurira kirikare kuko iyi promotion ni promis kwika.